Umugore ufite umwato kandi agira nyine abagenda cyane. Yafata isuka yabagara. Umugore n'ufite iki? Umwate. Yeah man, umugore. Nanone numva nshaka ni umugore byibuze uzi kuroga. Ikidemu. Akaba azi kuroga mu veni iwanje mu rugo n'abana bahagera, ku buryo umwana yahagera agahita amukubita ikirozi. Aba ni b'abahungu banyu mukunze kubaza ibibazo. Uyu munsi ni umunsi wa kabiri, reka tubabaze ikibazo cyo mwabajije ngo tubabaze icyo kibazo. Mwabahungu, mureka tubabaze ikibazo. Mwifuza gushaka umugore umeze ute? Umugore nifuza gushaka ni umugore byibuze urwaye sida yimaranye nk'imyaka 3. Iyo sida iba ikuze, iyo sida yagira icyo ikumarira mu rugo, uwo mugore yakubaka. Reka tubaze uyu nguyu wundi uri iruhande rwawe. Yeah man. Umugore ndi kumva nge naba nifuza gushaka ni umugore twaba ducomana. Umugore udacoma ntabwo ari umugore man. Umugore udacoma, nshaka umugore ujya uzana ibaba, wallahi, akajya gucuruza itomati akazana ibaba Makanwa. Wa mugore Yeah, man. anyura imihanda akavuga ati ngo ye mu gishoni cyambaye box yacitse mu kibuno, uwo niwe mugore. Akankurikisa inyuma n'induru, wallahi, ngo wandi uza tujyana mu muhanda turi gucoma mu gikwi tukinywera ibangi gusa, apana iby'amacupa, wallahi. Umugore nanone numva nshaka ni umugore byibuze uzi kuroga. Akaba azi kuroga mu veni iwanje mu rugo n'abana bahagera, ku buryo umwana yahagera agahita amukubita ikirozi. Naam, none se Akagwara iminsi 3 agahita apfa. Naam. Inama wagira abagabo, rero bashaka abagore batera imbere, wababwira inama yo gushaka umugore umeze ute? Sasa jewe inama, gutera imbere biragoye kapo. Biragoye, ariko uburyo bworoshye nabibagira. Utibye, mbese inama nyine wababwira batibye kugira ngo babone abagore babateze imbere. Kwanza nababwira ya mbere. Naam. Wowe byara abana babiri kapo, abana babiri, madamu umwe amutanga ikuzimu, nawe ubwawe umwe, nawe ubwawe umwe, nawe umutanga ikuzimu. Ibiceri si byabura gute? Madamu bazamukomaye ku giti cye, nawe ubwawe baguhereze yayandi yawe. Urumva rero ni umushinga ukomeye cyane. Nta kuntu mwayabura. Reka tubaze n'umuvandimwe, wowe umugore wifuza gushaka, bashaka gushaka abagore batera imbere, wabagiriye inama? Gushaka umugore, inama, mbese inama 3 wahereza abagabo bashaka gutera imbere, umugore yashaka. Kwanza manza ugicoma. Manje kugicoma, ikaraga imihanda mu kiziba ntiwabura indaya igicoma. Si uyifashe wenyero, si uyijyanye bedroom, shire ku ruhande, ntabyo dukingirizo. Kandi uyikubitira unacoma, wallahi, iyo niyo demu. Demu sitaguye ikintu cy'ikizaratsi cyangwa se ikintu cy'ikimoke kakuzirikira mu ntuza mu banki, wallahi, uwo niyo demu ndagaza. Wowe urabyumva gute gangster? Cyumva kwanza umugore n'unywa agasinda. Umugore n'unywa agasinda, kandi umugore nanone ntutiyitaho cyane. Umugore n'ufite umwati. Yeah man. Umugore n'ufite umwate. Umugore n'ufite umwate kapo. Umugore udafite umwate wo ngo ntabwo ari umugore. Wazunyereka inyinya cyangwa inzara ndende. Ni ukwereka umwate wandi ubikamo igiceri cy'100. Wazunyereka inzara ndende. Ngo mwarabirenze. Ariko ngo abagore bafite inzara ndende baba bazi gutanga ikintu cy'urukundo. Kujomba dusha kandi bafite umwate. Umugore n'ufite umwate kandi agira nyine abagenda cyane. Yafata isuka yabagara. Umugore n'ufite iki? Umwate. Yeah man, umugore n'ufite umwate. Uzi umugore utakwiba ko ubwawe ngo ni umugore. Wa mugore uzajya kwiba akaza tukajya kurya, wallahi, nuso wa mugore. Umugore ni ukuvuga ngo umugore udafite umwate ngo ntabwo ari umugore. Nta bugore bumurimo ngo umugore shaka umugore ujya guhinga Rubavu yose. Okay. None se baramutse bagusabye, reka nkubaze akabazo. Uramutse ubyaye abana babiri bose b'abahungu kwizimu bakabagusabira icyarimwe, ndetse kuzima bagusaba n'umugore wawe, wamutanga? Namutanga nkazashaka uwundi. Kandi umukunda? Kandi utanga uwo ukunda nyine. Nanjye impamvu namutanga ni uko mukunda. Ntabwo wazamwicuza? Reka reka, namuhereza, nabahereza.